Abandi bari Bajya gushaka itunga. Nibotinda Abanyarwanda bazoturangiza. Bahamagare. Abanyarwanda bazoturangiza. Bahamagare. Abanyarwanda bazoturangiza dukomeje gutu Nese Abanyarwanda bari ngaha? Mubanguke, mubanguke. Sebagabasha ko muhagaze hantu? Abanyarwanda bazoturangiza. Uturangiza Bari mu gute? mipangu. Bari mu mipangu. Ntabwo naguhaye ziri ngahe? Umva, zatabu ziri ngaha. Sizane Abanyarwanda barazishaka Dore cyane. ngizi ziri ngaha. Mugire turebe ukuntu twabarangiza. Abanyarwanda basaka n'izi ngizi, basaka amabuye y'agaciro. Baruzishaka izikora tutobarangije bo baturongetse. Tuje kubarondera, tuje kubarondera. Turebe bashaka itunga. None se borozishoka ngo bazikoze iki? B'Umunyarwanda. Bari na gushaka amahera, barashaka amahera. Tubatsemba cyangwa badutsemba? Oya, twe ntabwo bishoboka. Murashaka gushira? Oya. Mugabo turabafise, turabafise abo ngabo. Mwitegure tuba. Ntabwo dushobora ntibashobora kudufata, ntabwo bishoboka. Bashobora kudufata. Ahubwo bivuze ngo bari na hafi, bashobora kudufata akanya ako ari ko kose. Umviriza, Abanyarwanda. Abanyarwanda barashaka kuturondera. Twe dufise intwaro, tujye kubafata, dufise intwaro. Muriteguye? Turiteguye, dufise intwaro. Nawe? Tujye kubarondera, tujye kurondera Abanyarwanda. Cyo gufasha Abanyarwanda. Umuntu ufise amakuru nayaduhe neza. Mbese Abanyarwanda basaka iki, basaka iki? Ceceka twumve amakuru. Abanyarwanda bashaka amahera, bashaka kuruta nizo bashaka. Basaka zahabu. Bashaka zahabu. Nabwo bazibona. Ninde wozibika? Zahabu. Muzizane nzozibika. Mbese nizihe bashaka kanze Siko turebe? nzozibika. Uwo ni umuntu wokwizera? Oya, nakosa. Nzazibika. Uragaragara nk'igisambo, uragaragara. Oya kasa, ntabwo yazibika. Wowe kature ubundi ibi masike Abanyarwanda bafise imbaraga. Ubwo rero nziguhaye ukaba wozibaha bahita baturangiza. Oya. Bafite itekinolojiya, Abanyarwanda bafise tekinolojiya. Uzozibika bari n'amazi. Uzibahaye bakuramo imbunda. Reka nawe n'intwaro tugira. Boturangiza. Intwaro tugira se kuba kubita izi muntu. Uwoziguha. Nozibika. Fata ibi masike byawe. Yezo nzozibika, zimbe nzozibika. Jya nazibika sa. Muri ko muragaragara Nanjye nk'ibisambo. nozibika. Muri ko muragaragara nk'ibisambo. Zifase uzibike, ntazagire uwo uziha. Azozibika. Abanyarwanda bafise imbaraga, ntabwo twabasobora. Reka, dufite umuco nyarwanda wa umuco wacu. Bafite imbaraga, ntabwo twabasobora, bafite intwaro. Tuzogwanisha intwaro zacu zizo. Bafite intwaro zihagije. Ariko turafise intwaro gakondo. Ntabwo twabasobora. Si intwaro gakondo. Abanyarwanda. Abanyarwanda twabatera tunyuze mu kirunga. Ntabwo twabasobora. Tuzobakubitisha inkoni. Ntabwo twabasobora. Tuzobakubitisha Abanyarwanda inkoni. bafise imbaraga. Bafise imbaraga. Izi nkoni Ntabwo murabona twabasobora. zakora iki? Bafise imbaraga. Tuzobarondera. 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 Tuzobarondera, ariko bafise imbaraga Abanyarwanda. Tuzobarondera. Ariko turafise intwaro gakondo. Tuzobarondera, ni zose ni intwaro twe tuzobarondera. Bafise imbaraga Abanyarwanda. Ate dufise imbaraga, tuzobarondera. Abanyarwanda bafise imbaraga. Buri wese agomba kurondera intwaro ze. Tuzobarondera. Tuzozifata, turazifite. Muri kumviriza? Turazifite. Twumvirize, twumvirize, twese Wowe tuzobarondera. witwaje iki? Jewe nitwaje intwaro. Aka gatwaro urabona kangana n'Abanyarwanda? Ariko Abanyarwanda bafise imbaraga, nibyo nakubwiye sa. Rero shaka intwaro. Mushaka intwaro. Bafise Tuzobarondera, imbaraga. tuzobarondera. Turazifite, reba nkanjye ngize ebyiri zizaba.